Nous restons engagés avec les pays, comme vous le savez. Le secrétaire Blinken s'est rendu en RDC au Rwanda en août pour discuter des tensions qui sont montées depuis un certain temps. Nous sommes profondément préoccupés par les développements récents, dans l'est de la RDC en particulier, la reprise des hostilités entre le M23 et les FRDC qui ont lieu depuis le 20 octobre. Nous soutenons les efforts de médiation menés par l'Afrique pour résoudre la tension régionale dans l'est de la RDC, y compris ceux menés par les communautés d'Afrique de l'Est, les Kenya et l'Angola. Et nous encourageons le pays de la région à travailler ensemble pour rétablir la paix, la sécurité et la confiance dans le respect mutuel de la souveraineté et de l'intégrité territoriale. Le soutien étatique aux groupes armés est inacceptable et nous réitérons notre préoccupation au sujet du soutien du Rwanda au M23. C'était un message que les autorités rwandaises avaient entendu directement du secrétaire Blinken en août. Je peux vous dire qu'au cours des fins de la semaine dernière, les hauts responsables de ces bâtiments ont été en contact fréquent avec leurs homologues rwandais en RDC, cherchant à provoquer une désescalade des tensions. La diumwe uyu munsi turi kuwa gatanu tariki 6 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka 2023 tukaba tuje muri studio za radio umwe mu masaha maremare kuko biri hafi mu masaha rwose yo mu rukerera aho tuje kuganira n'umutumirwa akaba ari Revera Pasteur Coleman Christine. Christine Coleman mwamutwumva ngo musuhuze abakunze ba radio umwe, musuhuze abanyarwanda, musuhuze n'inshuti z'abanyarwanda nabo bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda kuko tubizi ko dufite abakunze benshi badukurikirana kandi ku isi yose ku migabane yose. Yego turabumva ibyuma biraranguruye. Banyarwanda banyarwanda kazi ndabashuhuje kandi nkomeje kubifuriza umwaka mushya muhire, umwaka w'insinzi, umwaka abanyarwanda byanze bikunze bagomba kubona ubwisanzure. Ubwo rero mwese tubahaye karibu mu kiganiro cy'uyu munsi. Murakoze cyane. Ntabwo tudatinze rwose ngira ngo twinjire mu kiganiro nyirizina, ntabwo ari ikiganiro kibuze kuba kirekire kuko ni edition special aho turi bugiye kuganira ku nubundi ku bintu tumaze iminsi tuvuga mu iki cyumweru. Twakomeje kuvuga kuri rya jambo rya Paul Kagame aho arimo yishungura abwira abanyarwanda ko rwose ibyo bibomborekana birirwa bashinja u Rwanda, bashinja Kagame, zaba za UN, zaba za Communauté Européenne, yaba amaraporo atandukanye yagize gutya arishungura rwose, ariko batangira no kuvuga nabi kwabo bose nta kintu bizahinduraho ko ngo baravuze ngo za 2014 na kangahe ariko ntibyabuje gukomezamo, ahubwo bavuga ko arimo kuvuga umuti, kandi uwo muti avuga avuguta nizo ntambara arimo guteza muri Congo bidateka bibi, ariko tukaba twabonye mu buryo butunguranye noneho ku nshuro ya mbere. Ubundi twabonaga State of Department ya Amerika iyobowe irangajwe imbere na Blinken aho basohoye itangazo bavuga ngo bavuga bati Rwanda RDF muhagarike gufasha M23, ariko ku nshuro ya mbere State of Department ya Amerika yasohoye itangazo isaba itegeka Kagame na RDF kuva muri Congo, guverinoma y'u Rwanda kuvana RDF muri Congo igahagarika ubufasha bwose inatanga, irongera inasaba M23 kumanika amaboko bagashyira intwaro hasi. Iki ni ikintu gikomeye cyane
kije gikurikira bwa bwishunguzi bwa Kagame mu gutera ikinya abanyarwanda ngo baryame basinzire biyorose ngo arimo aravuga utumuti ariko umuti arimo avuga uta turabizi ko ari we urimo gutinya kumwe bagiye kumunywesha ko turabizi ko umuti azawunywa uko bizagenda kose agomba kunywa kubera ko bigaragara ko State of the Department yamekavuga iti dukurikije raporo z'aba expert ba ONU dukurikije ubwicanyi RDF slash M23 bakomeje gukorera muri Congo turategetse ngo Kagame na RDF Kagame vana RDF zawe muri Congo uhagarike ubufasha bw'ibikoresho woherezayo bahita banasaba M23 guhagarika intambara bagashyiramo intwaro hasi ibi kiba ari ikintu gikomeye cyane bigaragara ko Amerika ije gusubiza Kagame urimo kuvuruga umuti ubundi bavuga umuti umuntu urwaye sinumva n'impamvu avuruga umuti kandi u Rwanda rutarwaye nta ntambara tubona mu Rwanda kuki arimo kuvuga umuti ariko bikwereka ko Amerika ije kumusubiza kuri bwa bwishongozi cyashinya yarimo atera abanyarwanda ngo nibaryame basinzire ngo arimo arakora umuti ubwo barimo asudira ngo ejo wenda zabahitanye naka cyangwa naka none abanyarwanda bavuge ngo yari yabitubwiye ni iki mwabitubwira ko ibi ari ibintu bikomeye tubona ko Kagame bamusubije kandi amusubije ku buryo bukomeye cyane bigaragara ko uko tugenda dusatira tariki ya 15 ya nyina ntarengwa bazarasiraho RDF na n'umutaka wabo M23 yegereza ubu na noneho abanyamerika berekanye aho bahagaze bavuze bati Kagame na RDF muve muri Congo muhagarike izo muramu mu kohereza n'amasasu kandi musabe abo bakazi ni banyu mwishi inyuma kugira ngo mujye guteza umutekano mutuye muri Congo guhagarika intambara bagashyira imbunda hasi ibi bintu babivugaho iki ko ari igitero gikomeye kuri Kagame n'agatsiko murakoze Kagame ubwo nyine aravuga ati ndi gukora umuti ariko njyewe ndabona umuti ari we bari kuwukorera biriya nyine Kagame abivuga ari kwiha amahoro ariko arabizi yuko nta muti wundi afite umuti wundi se ko yawukuraga mu mahanga muri Amerika bamushyigikiye ikintu cyose yarira bakamuhanagura none bakaba bamwitakuruye bamwipakuruye ubwo rero umuti niwe bagiye kuwukorera ndashima ibyo Amerika yakoze ni intambwe igana imbere ariko njyewe buriya ndabona ko rwose tutari twabyinjiramo cyane kuko aho biriya bintu biganisha ni muri sanctioni ni ibihano bazafatira u Rwanda biriya Amerika iri kubikora kugira ngo wenda bitagera hariya kuri ubwo rero nkavuga ngo u Rwanda nirwitegure ibyo rwatinye biraje ibyo Kagame yatinye biraje burya Kagame n'umuntu wa mbere w'umunyabwoba no kuvuga cyane kuriya abavugira hejuru y'ubwoba ubwo rero ibyo yatinye wa mugani wa Yobu ati ibyo natinye nibyo bimbayeho ibyo yatinye bigiye kumubaho ariko ntabwo avuga ngo ntiyaburiwe ngero ndabona ko biriya ari just the beginning buriya ntacyo twari twabona kuko biriya bintu aho biragana ni muri sanctioni utekereze ko rero no mu nteko hari ibindi bari gutegura donc biriya ni ugusogongera tubonye murakoze ariko ngira ngo dusubire inyuma ubwo abasenateri bandikiraga Kagame ntabwo bandikiye guverinoma y'u Rwanda bandikiye Kagame bati dukeneye umusaza wa dukeneye Paul Rusesabagina dukeneye ko amufungura n'izo mfungwa za politiki abo banyamakuru bose Kigali bavuniye ibiti mu matwi Blinken yongera kwandikira Kagame amusaba ati twoherereze umuturage wacu Paul Rusesabagina Kagame ati ntibishoboka Blinken arimanukiraga i Kigali bamwishunguraho cyane twarayibonye ubwo Kagame yazaga mu nama muri Washington bari batumiyemo abaperezida ba Afurika Kagame ntigeze yatendinga inama n'imwe Blinken yayoboye none tukaba tubona ko asohoye itangazo rimeze nka last warning kuba FARDC cyangwa Congo idatera u Rwanda si uko batabishaka turabizi abarimo kubahorodinga ngo bitaba kubera ko birinda ubusazi bwa Kagame Kagame we ntacyo bimubwiye
ariko hanze ngara abandi barimo gutekereza ku banyarwanda no gutekereza ko abakongomani bashobora kubisigamo ubuzima ariko Kagame we muri bwa busazi bwiwe na bwa bwiyahuzi bwiwe arimo aragira ngo pushing azamanuka ni kuzimu na benshi nibyo nzavuga ngiyewe kuko nicyo arimo gushaka ibi yakora ntabwo ari we munyagitugu wa mbere ubikoze Saddam yarabikoze Kadafi yarabikoze ati mbeba ndazimba ndiribuze kuba nzikurura mu muhanda Kagame nawe ati nanjye ndimo ndavuguta umuti munyitege iyi ndwara abanyagitugu barwaye yo kwizirika ku cyabasize na utayibona ko community internationale cyangwa se ibihugu bivuga ari kijyana barangije gutera umugongo Kagame n'agatsiko ariko ntabwo bari babyemera ntabwo bari babyemera abanyarwanda bavuge bati karabaye uwo mutavuguta mu by'ukuri niwe bagiye kunywesha niwe barimo kuvugutira umuti Felix yarangije kuvuguta yaranawunyoye Kagame kubera ko yashoboye kumuvana kuri bamaze ibihugu bari bamushyigikiye aka kanya urabona Kagame ubu bugwara afite bwo kutemera ko arimo kwiruka ku cyamusize niki wabivuga kuko arashobora gushyira mu kaga imbaga y'abanyarwanda harayivugisha ngo bavuze njyewe nimwe baba bavuze Kagame ajya kwica abantu muri kumwe ntagajyana n'abanyarwanda babona bihita babona batambuka imipaka bagaruka bikoreye korita batambuka imipaka bagaruka bikoreye inkomere batambuka imipaka bagaruka bikoreye intumbi nibyo babona gusa babona Kagame afata indege agenda agaruka abaturage ntabyo bazi ntabyo babona ariko bagerageza akavuga ngo iyo bamvuze nimwe baba bavuze ariko mu by'ukuri bigaragara ko agatsiko Kagame amukubise ahantu hakomeye kandi abanyamerika ko dusanzwe tubizi muri demarche zabo bakunda kugenda na soft diplomacy iyo barayikoze baramwinginze basenateri abadepite Blinken yigeze i Kigali uriya mugabo arangara nangira ngo ntagatanga rusesa bagina ariko niba twibuka neza umuntu bita Blinken abasenateri bandikira kimwe bamubwiye bati twari tubanye neza ariko kutwima rusesa bagina umenye ko hari ibyo urimo wangiza kandi ingaruka zawe zirengera none ko tubona Kagame bamugejeje mu nguni agomba gukubitirwamo bakaba bamubwiye bati Kagame na RDF muve muri Congo muhagarika izo ntwaro muhereza bariya babo muri 23 ndetse nabo bahagarika imirwano nk'itegeko ibi bintu birakomeye cyane bigaragara ko Kagame no kumenya kunangira bazarika Felix akora ibyo agomba gukora kandi ntabwo nkeka ko muri raporo de force turimo kubona muri Congo Kagame azarezista nubwo abiki abanyarwanda ngo hari icyo yibitseho ngo arimo aravuguta uwo mutavuguta utaratanze igisubizo akamaze imyaka 28 ngo aririmba ngo FDLR akivudere turabizi ni koruta ni umutungo wa Congo arimo kototera aho tuvuga ngo ni wa mugabo uryo utwe akarya n'utw'abandi ariko yaryohewe n'utw'abandi kurusha utwiwe tukibaza tuti ibi bintu birekezaho biraga na hehe Revera Pasteri Christine Coleman ye twese turabizi aho biri kugana bizarangira u Rwanda rutewe kandi rutsinzwe iyi ntambara nta kuntu bazayitsinda ubwo rero ikintu kibabaje nuko Kagame ntashaka kuvaho ari wenyine nk'ubu ngubu Kagame yavuga ati okay igihe cyanjye ndabona ko cyageze abantu bambyukije barankanguye ndabibonye reka mveho ku mahoro ibyo ntabwo abishaka arashaka kuvaho ariko akarimburanwa n'abandi bimeze nka bya bindi mu gitabo cy'abami ba mbere umwami Solomoni Imana imaze kumuha ubwenge abantu abamama babiri baraje bafite umwana umwe wapfuye n'undi ari muzima kubera ko umwe yamuryamyeho noneho rero Solomoni nawe agira ubwenge aravuga ati wowe uri kuvuga uyu mwana ni uwanjye undi nawe ati uyu mwana muzima ni uwanjye nta n'umwe ushaka umwana wapfuye noneho umwana bamusiganira noneho umwami aravuga ati okay ndabona ibi bintu tutari kubyumvikanaho reka dufate uriya mwana muzima tumukatemo kabiri turaguha igice n'uriya mugore turamuha igice wa wundi utari ufite uwo mwana ahita avuga ngo nibyo mbese utari nyiri umwana reka tumugabane ntaba uwawe ntaba uwanjye nuko bimeze no mu Rwanda Kagame ntabwo akira aho hantu uzamuye icyo uzamuye urwo rugero ndimo ndareba abatutsi bo muri Congo bafite ibikuyu
bafite inka, bari muri guverinoma, bari muri paroma, bari muri sena, bafite abajenerali 16, abakoloneli ntazi umubare, abamajoro ntazi umubare, ariko Kagame na duke afite abeshya 70 yatwanitse hariya mu nkambi, uretse bamwe agenda afatamo akabagira abajepe yagize ibimasa akoresha mu bwo bwicanyi bwiwe. Wa mugani utanze urugero rwiza rwa Salomo rwabo badamu babiri barwanira umwana wapfuye ngo bamugabane, ari Kongo na bari abatutsi b'abakongomani, ari Kagame na bari abatutsi avuga ngo haranira kandi yanitse arabanitse nkambi kugira ngo ababyaze umusaruro. N'urugero rwiza na kari gaciyemo kugira ngo nse n'ubisanisha amaho ngaho. Birajyanye, birajyanye kubera yuko we ntacyo waravuga ati niba mutaretse ngo mbeho ntegeke kugeza muri 34, noneho rero nanjye simbemerera ko mubaho. Donc ni umwami mubi, ni wa mu mama mubi washakaga ko nta n'umugira umwana muzima. We ntabwo yitaye ku mwana abaho, yitaye ngo niba atabaye uwanjye ntaraba n'uwawe. Nuko bimeze, niba mutaretse ngo nicare kuri intebe ntegeka abanyarwanda, nta wundi uyicaraho, nanjye ibintu byose ndabidurumbanya, tugende tujyanye. Niyo mpamvu mu Rwanda imipaka ifunze, abantu batari ababo, abantu bakeka ko bahunga ntabwo abemera ko basohoka. Niyo mpamvu bariya ba Ingabire, bariya ba Adeline Rwigara n'abana be ntabwo bemerewe gusohoka mu gihugu, kubera yuko abavuga ati oya turapfana. Ni donko Kagame yafashe abanyarwanda yabagize hostage. Urabona iyo umuntu afite abantu yari abagize hostage arabikingiriza, n'ushaka kuza kuntera bombe uragira impuhwe bariya abantu ntubakoraho. Na bariya abantu rero b'impunzi babashyize mu nkambi, bariya ni hostage, nta burenganzira na bumwe bafite, babayeho nabi. Ubu noneho ngo n'ibiryo nta bihari kandi kuva mu nkambi ntabwo wabyemerewe, babayeho nabi cyane. Aho hantu uribuka ubwo bashatse gutaha bishemo 20 na bangahe, bafata abandi barafunga, abandi buri irengero bagiye babiciraho tutazi, ariko ejo ndababonye aho bakoresha ku ngufu ngo ntibagiye kuvuga ngo bayimagane jenoside irimo kubera muri hariya. Uduhereye kuwo mugani kuyo nkuru ya Salomo, Kagame aravuga ati ngiye mutampaye kuruta yo muri Masisi, mutampaye zawe muri Warikare, mutampaye zawe muri Turi na Bunia, ngiye abatutsi ntabwo nzababaha, nzabagumisha mu nkambi barya agakupo k'ibigori, kandi bafite amafamu, bafite amafamu yabo hariya, bafite amafamu hariya muri za Masisi, ahantu bahinga bakeza bakorora bagatunganirwa, ariko akabafata ingwate kugira ngo we abayibyaze inzira yo kujya kwisahura ya mitungo. Niba atayimuhaye abo batutsi rwose agomba kwicara rwose, akabakoresha icyo ashaka, akabakiniraho izo gemu ziwe na ziriya mafia bakorona kugira ngo agere ku nyungu za politike, inyungu ekonomike. Niko asanzwe akora. Urebye no muri 94 yafashe abahutu arabakoresha kwica abahutu, none n'abatutsi kwica abatutsi, hariya bari gukora imigambi yo kugenda kwica cyangwa mbese akora umukino kugira ngo abantu bicane abagire ibikoresho. Ariko ubu ngubu turi muri 23, ntabwo turi muri 94 rwose. Iyo mikino abantu, iyo ndirimbo abantu bamaze kuyimenya, ayo mayera abantu barayazi, iyo mitego abantu basigaye bazi ukuntu bayitegura. Ibyo ari gutegura niwe bizarangiza, iyo mitego niwe izarimbura. Ako iki ni ikibazo gikomeye cyane. Aka kanya ni iki wabwira? Aka kanya ni iki wabwira izi ntore ntoragura mu yogi zikiringiye ko Kagame arimo kuvuguta umuti ngo uzatuma bakoza intoki ku mutungo wa Kongo? Navuga ngo ni mwitaze muri biriya. Hari ahandi hantu hari rwose inkuru yabayeho, ubwo abantu bari bakoze amarorerwa, Imana yababwiye ati ngiye gukora ibintu mutari mwabona bwa mbere. Ubutaka burafunguka burabamira ari bazima, ariko mbere y'uko biba Imana yatanze warning iravuga ngo nimwitaze, buri muntu wese nabitaze agende ku ruhande, kuko utabitaza agiye kumirwa n'ubu butaka. Ntabwo ari intore,
Ndabona uyu munsi ari ibintu biteguye cyane ingero zawe ziri ku gatsiko. Uti nibitaze kubera ko bataritaje ubutaka bwarafumutse uramira. Aka kanya abantu bakiri inyuma y'agatsiko, bakiri inyuma ya Kagame biringiye. Njya nkunda kubabwira ngo buri mu generali wese agira intambara nyuma arwana, yayitsinda akaba marishari, yayitsindwa agapfukama. Ako bigaragara ko Kagame adashaka gupfukama kubera ko ni ikigwari. Ntabwo arimo kwemera defete, ntabwo arimo kwemera ko imikino yakiniye. Bajya bavuga ngo kise mlova le kote la tempete. Kagame yabibye urupfu, agomba kuzasarura amaganya n'imiburogo. Ndumva arimo kwerekeza ko ari igihe cy'aba bantu kwitandukanya na Kagame n'agatsiko kubera yuko bwa butakurimo kuvuga abantu babwitaze kandi ko turimo turabibona. Ba bandi bose bashyigikiye Kagame muri za ntambara, muri bwa bwicanyi yakoraga abahereza amabuye, bose baramwitaje turimo turayibona. Ahubwo aka kanya mwamubwira bati it's a time yo ku stepping down, ugapfukama ugasaba abanyarwanda imbabazi, ugasaba kongomani imbabazi, kuko turimo turabibona biza waratusha kubibona. Ari no mpamvu yabeshye abanyarwanda ngo bagumye basinzire abatekinya ati ndimo ndavuguta umuti buragize nk'Imana, wenda Chikisedi akitsamura akikubita hasi yavuga ati umuti nawe ukoze mwayibonye ndacyari igihangane. Amen, amen. Hari ikindi nashaka kuvuga, njyewe nkeka ko mu mutima we ndani azi ko nta yindi manda, azi ko birangiye. Urabizi se ariya mahindura bakoze muri mu nteko, urabona ko bashyizeho umudamu mu president. Urabizi se igituma Amerika ba Clinton bari baramubwiye ko umuperezida bashaka wundi uzayobora u Rwanda agomba kuzaba ari umudamu cyangwa se umukobwa. Mbona rero ariyo mpamvu wenda hari ahari amahindura, ariko kandi ni nka backup plan. Ubwo rero navuga ngo iyo Abanyamerika bagushyizeho batangiye kukwamagana ni nko kukuruka. Wari wabona umuntu ubwa mbere amenyesha inzigo Kagame na RDF muve muri Congo, turabivuze ngo muve muri Congo. Seke nibatabikora, nibatabikora baramurekuza, ubwo akongomani wazamenya icyo kumukoresha. Nuko bimeze baramurutse, kandi urabizi ko nta muntu n'umwe ugiruka ngo agende asubire kuri bya birutse abigarure. Oya rwose, igihe cye cyarangiye, igihe cye cyarangiye. Niyo mpamvu kumwizirikaho, niyo mpamvu kutamwitaza ari ugoryi, kuko nutamwitaza bwa butaka bukamumira nawe buzakumira. Nuko nyine bimeze, ni itegeko ry'Imana, nuko bimeze byahabyi abantu bagiye basangira Imana bifata seriously. Ubu ngubu ni igihe cyo gukaraba rwose, buri muntu akirwariza, abanyarwanda bagasenga cyane kuko aboretse mu kaga kandi bitari ngombwa. Ariko ibi bintu byo nakubwira ngo abantu twarababwiye tumaze amezi agera ku 8 tubabwira uko ibintu bimeze, tubereka uburyo Abanyamerika bakora, batangira na soft diplomacy bakaza muri hard diplomacy, berekeza muri za sanction cyangwa guteza n'izo ntambara, ariko mbere yaho hose banza kugenda baguteguza. Kagame nuko avuze ni Salomo, uretse nuko badakunda Abanyarwanda, kika ko nabo yabyaye n'abuzuku ntabakunda, atekereza uburyo Kadafi yagiye, atekereza uburyo Saddam Hussein yagiye, atekereza uburyo Mumbutu yagiye, cyane cyane ko ari bamumutereje from Nakivari, from Toro bamutereza igihangange Mumbutu. Ibyo bintu ajya bitekereza, njye bintera kwibaza niba ajya afata umwanya akitekerezaho. Ntabwo n'impumyi, donc Kagame n'impumyi. Kubera iki? Iyo ufite pride, iyo ufite kwibona no kwishyira hejuru ukumva ko ari wowe ukomeye, burya uba uri impumyi. Ntabwo uba uri muri real time, ntabwo ubuze ibiri kuba we, kuko amaso yahanze imitungo. Kagame akibeshya ko ba basirikare yakoresheje muri za 1994 za kugeza za 2000 aribo bakimurwanirira. Arakibeshya ko agifite abasirikare, kandi mu by'ukuri Kagame nta basirikare afite. Yatanze amafaranga, atanga amafaranga, ariko aka kanya ntayafite nayo gutanga, kuko ntayazatanga zaruta ya Felix azagiye guhemba abasirikare biwe. Ziriya ntambara zo muri Kongo ntazo yigeze arwana.
yaprofitaga hari ibibazo gusa akagenda akakoresha amafaranga ibintu bikikora ubundi akabyina insinzi ako mu by'ukuri izo ntambara ntazo yakoze kandi intambara yifuje agiye kuzibona kandi zizaba mbi none nagira ngo mu gusoza kuko nta mwanya munini dufite cyane cyari ikiganiro kigufi kugira ngo twabudetinge cyangwa tubwire abanyarwanda uko ibintu biba bimeze kuko ntabwo dushaka abantu bazazana excuse bavuge ngo ntitwabimenye ntitwabibwe ntitwagize gute ahangaha iyo tugiye kujya tuza tuba brief tuvuga ngo iki twarakivuze tugiye kujya dukroshinga tuvuga ngo iki twarakivuze kirabaye iki twarakivuze twibeshye w'iki twabeshye w'iki kuko urabona ko ibyo twapredictinze byose niko birimo kugenda bigenda ngira ngo mu gusoza ufate ijambo ugira ikintu ubwira aba bantu bose bakiri inyuma ya Kagame na FPR yiwe rikane kuvuga FPR mvuge na Crick mafia yiwe bakorana kuko buriya muri FPR harimo muri guverinoma y'u Rwanda harimo kandi ka guverinoma no muri FPR harimo kandi ka FPR kaga Crick kikuzimu gakorera iyo ngiyo ni nako kanategeka kuko no munsi wakubaza wayo w'igihugu ntago bamenye ugira icyo basigira ubutumwa basigira no muri rusange abanyarwanda bakomeje kwiruka inyuma y'ibyahise niko mbyita FPR na amateka aba ntago iyo tubivuze ntago babyumva yego aracyahari turamubona ariko FPR irimo iragenda iba amateka aho abana bazabaza bati iyo FPR yari imeze gute wese kuba tuzayibukira kuri kiringi mashini ya Kabarebe cyangwa na nakwica narabishe nageze gute bya Kagame nta kintu kiza tuzabihukira ye ikintu nasoza mvuga munyarwanda munyarwanda kazi aho uriho hose tuvugana namwe baba abari imbere begereye ubutegetsi ababoroheje n'abakomeye iyo tuvuganye namwe mwese muravuga ngo ariko shangwe inkotanyi we ngo nabagome ngo ariko mana we ngo iyi ngoma mwese niko muvuga ni ukuvuga ngo rero mwese mu mutima hari ikintu mubitsemo ariko inyuma kubera ubwoba murabasekera bakagira ngo muri kumwe nabo ariko ntabwo muri kumwe nabo ubwo rero nababwira ngo mu gihe cyiza muzakureho ikote mukureho imyenda mwerekane ikibari ku mutima mwerekane icyo mutekereza muri mwe harimo abantu benshi mufite umujinya nta muntu n'umwe batafungiye nta muntu n'umwe batashimutiye nababwira ngo igihe kiraje kugira ngo mwereke Kagame n'agatsiko n'iyo mafia yose ikibari ku mutima bazi ko mubakunda ariko sibyo kuko mwese muzi ibyo babakoreye burege kirageze ko mugaragaza uko mu cyongereza bavuga ngo you need to show them how you feel ni ngombwa ko mutangira kubereka ikiri ku mutima mu gihe cyiza murakoze murakoze cyane rwose reka nanagushimire cyane nanjye nasoza mvuga ngo abo Kagame yabeshye ngo ni igitangaza twarababwira ngo ibyo byose ni iby'igihe gitoya n'intizanyo twari tubizi ko abanyamerika bagukoresha mu gihe runaka wa messinga up bakakwikiza ibyo twarabibonye kwa Mobutu twarabibonye kwa Basore Tayiro twarabibonye kwa Basadamu twarabibonye mu Misiri kwa Hosni Mubarak nta bantu bakonye n'abanyamerika kandi afite n'icyo batanga kubarusha ariko tukaba tuvuga ngo abo bose bizeye Kagame bazakurwa n'ikimwaro kubera ko bamwe muri bo yabakoresheje bibi nkeka ko hari bamwe mu byo bavuga ngo interahamwe harimo babayemo interahamwe kurusha inshuro igihumbi kuko iyo usomye mapping report ugasomeza raporo zirimo zisohoka za UN biteye ubwoba igitabo cya Kagame na paji ya Kagame abana bazajya batinya kugifungura ngo bagisome kuko harimo ubugome n'ubwicanyi bwinshi cyane ariko nkaba navuga ngo Kagame wabeshye ngo ni igitangaza narababwiye ngo nta kirimo twe twamurongurutse nabo bafatanya dusanga ntacyo bitwaje uretse iterabwoba yishe Patrick Karegeya ntabwo ibibazo byarangiye yishe Seth Sendashonga ntabwo ibibazo byarangiye yishe umuntu bita Rwigara wamufashije mu ntambara arwanye ntabwo byarangiye yishe umuntu bita Rwabukamba wabafashije mu izo ntambara zabo ntabwo byarangiye yishe Mutagatifu Kizito ibibazo ntabwo byarangiye ariko none nkaba navuga ngo banyarwanda banyarwandakazi murebe kure musome ibihe buri munsi narababwiraga ngo is a matter of time Kagame na FPR ni ikibazo cy'igihe kandi nyuma y'ibi byose
dufitanye urubanza abanyarwanda nyarwandakazi ibi tuvuga ni amateka twandika kandi azasomwa n'abo tuzasiga ariko mu mateka bazavuga ko twagize ibigwari byakurikiye umuntu mu mateka y'u Rwanda twagize umugabo umwami w'umusazi akaba n'umusizi bamwitaga amazi impaka yiyiciye umwana aza kwiranda konte ko yakoze ishyano niho yahimbye igisigo yise ngo sinzongera gukunda ukundi abiringiye Kagame ni kimwe kuvuga ngo wiringira inkumi mu nzu bwa kikagutamaza ibyo ababesha ngo arimo aravuruguta umuti barimo baramunywesha ntore ntore kazi shame on you kutamagana ikibi bakica abantu mu gaceceka bagatwara ibya rubanda mu gaceceka ahubwo mukamanuka ngo mugiye mu mushyikirano twongera tubabwire ngo mukohereza abana banyu ngo bakajya kwiga kuneka no kuroga no kwica no kugira gute ariko twongere tubabwire ngo ibi byose nyuma ya FPR hazaba urubanza dufitanye urubanza na Kagame na FPR n'abo bose babimufashamo cyane cyane muri diaspora nababwira ngo iki ni igihe cyo kwitandukanya n'agatsiko kubera ko ibihe biri imbere bizabatamaza ngo biringire nk'umuntu munzu bwaje gutamaza nagumya avuruga umuti ariko tukababwira ngo kete ne wari wagomba kwiha umuti Kagame agomba kuzavuguta avugamo kuvuguta n'uwo gufungura urubuga rwa politike n'uwo gufungura imfungwa za politike n'uwo gufungura abo banyamakuru n'uwo gusubiza imitungo ya rubanda yatwaye n'uwo kwishyura abantu bakangondo n'uwo gusubiza ibyo byose bihaye bambuye za rubanda bibambuye rubanda bishyira hejuru tukababwira ngo ibi byose ni akamanyu k'umutsima kandi urakarya kuryoha uyu munsi ejo kakakuniga nahame hamwe narababwiye ngo intambara agiye gutera ntacyo ntakoze ku mukuru wa gatatu mbereka ibizamuviramo ko bizamubyarira amazi nk'ibisusa arangara nangira umutima ariko aka kanya nakenyere nafunge butine nabo bakabarebe ni basere sentire urugamba ruraje kandi biri inyuma ibiri inyuma nongere mbisubiremo narabibabwiye ngo arizeye ngo aravuga umuti kitse nafite bomba atomike azaturitsa abanyarwanda bose bakajyana nka Kibwetere Joseph ariko akaba aribyo batekereza ko azakubita agatajyana n'agatsiko ariko ibyo twarabibonye abanyagitugu bose ni abanyabwoba batinya no gupfa umuntu bita Saddam Hussein bamuvanye mu mwobo afite pistol ntiyatinyutse kwirasa umuntu bita Gaddafi bamuvanye munsi y'ikiraro yari afite pistol ya zahabu ntiyatinyutse kwirasa na Kagame uriya n'umunyabwoba ntago azabitinyuka kuko yakabaye umugabo yakagaruye ibintu byibuze bigifite igaruriro akazagenda wenyine ariko byibuze nabo yabyaye bagasigara nizo nabo yita inshuti ze ariko ikigaragara cyo aragira ngo azajyane na bose ahangaha nkweka ko ari ikigwari abamwiringiye rero nababwira iki iki ni igihe cyo kwitandukanya n'ikibi bigishoboka kwa tubabwira ngo dufitanye urubanza bakagira ngo ni imikino ariko ikigaragara cyo ibyo bategura turabibona ntabwo ntibizabatangaje mubonye Kagame akoze jenoside arimo arwana no kugira ngo atagenda wenyine ibi byo rwose abanyagitugu bose barabikora ariko ahangaha navuga ngo ntore ntore kazi mwongere musubize ubwenge ku gihe mutekereze turi mu masegonda ya nyuma turi mu minota ya nyuma mu minsi ya nyuma yo kwitandukanya n'ikibi kuko nyuma ya Kagame na FPR hari urubanza abanyarwanda nongere rero ngushimire Madame Revira Pasteur Coleman Christine ni iby'agaciro kuba twakugize kandi uri mpirimbanyi rwose uri umukombatanti kabisa ntabwo ushyiramo imyuka gukubita agatsiko no gukebura agatsiko ntabwo ubabarira kandi mu gihe twebwe turi kuri side y'ukuri kandi twe turabizi ko insinzi turi kumwe nayo aho mvuga ngo iki ni igihe ko abanyarwanda bahitamo kuba kuri side y'umwicanyi n'umunyakinyoma cyangwa kuba kuri side y'abavugisha ukuri kandi bashaka ibintu bihinduka ku neza z'abanyarwanda murakoze rero reka duhagarikire hano igihe cyose dufite amakuru yihutirwa tuzajya tubibasangiza cyane cyane ko Madame Revira Pasteur Christine aba rwose atwemerera igihe cyose tunamukangura nk'ubu tuba tugukanguye ni iby'agaciro kuba dufite mudamu nkawe uvuga uti njyewe ntabwo naryama njyewe ntabwo nasinzira nta mu gihe mba mbona ko urugamba rukomeye kandi ingufu zanjye zikenewe akaba ari iby'agaciro aho tuvuga ngo iyo bavuga ngo bandabaga n'abadamu
bashyize imbere ukwimakaza ukuri no kurwanya ikinyoma tukirinda ziriya nkorabusa zashyizwe mu badepite zashyizwe mu basenateri mu baminisitire ariko zidashobora no kuvugira umudamu mugenzi wabo nka Adeline Rwigara arimo arenganywa nka Ingabire arimo arenganywa umuntu nka Idamange twongere tumwibuke intwari yacu General Fur twibuke umuntu nka Karasira umucikacumu kandi biciwe na FPR ubabyeyi bombi twibuke umuntu nka nk'umuporitisiye Christophe Kayumba uyu nabafunzwe kubera guharanira guharanira ko ibintu byahinduka tukibuka umuntu nka Cyuma umunyamakuru w'intangarugero wavugiye abaturage ba Kangondo kugeza ubwo n'abagore bakone n'abamajoro bari batangiye kujya bamugana kugira ngo bakemure ibyo bakabe batakemuye twibuka umuntu nk'umubavutewo abo bose ni impirimbanyi tutibagiwe impirimbanyi y'igihe cyose mushahidi bavuze ati njyewe ikibi nzakirwanya ikinyuma nzakirwanya aha niho nakubwira ngo Kagame arashywa n'ubusa krik krik bakorana barushywa n'ubusa kubera ko inkoni y'Uwiteka irimo irabagira amajanja murakoze rero naho utaha tube tubashimiye.